byose bijuriyo kugira ngo tujyaneyo. Yasize byose bijuriyo kugira ngo tujyaneyo. Yasize byose bijuriyo kugira ngo ayugewe. Haleluya. Twari dukoze inama, ntitwarepetanye, twahuriye hano, ariko turashima Imana kubw'uyu munsi. Turashima Imana kubwa famiye ya Nzungu, kubw'uyu mugoroba baduteguriye mwiza wo kuramya no guhimbaza Imana. Imana ishimwe. Ndishimye guhura n'aba basore, ni barumuna banje, twarakoranye umurimo kuva kera, n'ubu turacyakomeje. Ndishimye guhura na Pastor Rumenge, Debora n'abandi bose inshuti twahuriye hano. Imana ibaho umugisha, Imana ibaho umugisha. Reka rero dufatikanye turamye Imana, ntibibi byacu gusa, ahubwo nawe ubwira umutima wawe ngo ndi tayari kwakira icyo Imana yanteguriye umugoroba. Haleluya. Kuko ibyo twakora byose, uko twaririmba kose, niba umutima wawe utiteguye urataha gutyo, kandi byaba bibabaje wasize ibyo wasize, wataye ibyo wataye, ugasubira yuko waje. Byaba ari bibi cyane. Nimesulubiwa naye, lakini mimi niko hai. Sio mimi tena, Kristo ndani yangu. Yanitosha neema ya Mungu, ndio uzima kuyatambua kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Yote nitendayo ni kwa imani, sitaibadili neema ya Mungu kamwe. Yanitosha neema ya Mungu, ndio uzima kuyatambua kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Yanitosha, yanitosha neema ya Mungu, ndio uzima kuyatambua kwenye mapungufu yangu. Haleluya. Ndipo nguvu zake
hayo yanitosha, sio Kristo ndani yangu. Hayo kasela kofre sio Kristo ndani yangu, sio mimi ndani yangu. Hasa la fine con le glorie sio tugere gutya ibiganza gusa tufatikanye gutya. Yes, yego yego. Noneho wareba mugenzi wawe umubwire ngo ujye wibuka Yesu Kristo, uje wibuka Yesu Kristo wakomotse mu rubyaro rwa Dawudi. Ongera umubwire gutya. Getsemane, ewe, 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 Gurjo, ewe, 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 Getsemane,
cyane. Hagira bakapuka bangaye baza babwira karirimbo turirimba iminota nk'ibiri. Mumeze neza, mumeze neza. Umuntu mwicaranye niba atari nyoko ubukwe cyangwa se ubukwe mugire gutyo maze ngo umeze neza. Yes. Yahagira baririmbyi kabangaye baza. Hebo. Ngwino nawe urumuvuga butumwa. Hallelujah. Hallelujah. Akarere kafashwe. Afashwe hakiri kare. Turimba karimbo karesha ngo kavuga ngo mwefatira papa. Yasize byose ijuriyo kugira ngo tujyaneyo. Yasize byose ijuriyo kugira ngo tujyaneyo. Tugende n'abacuranzi. Yasize byose ijuriyo kugira ngo tujyaneyo. Yasize byose ijuriyo kugira ngo tujyaneyo. Yasize byose ijuriyo kugira ngo ayugiwe kugira yasize byose ijuriyo kugira ngo wino
umushyitsi kandi twembi turi kuri afishe. Bwana sifiwe. Ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana, niko mu Baroma bavuga. Adamu wa mbere yatuzanira urupfu, Adamu wa kabiri atuzanira ubugingo. Bariza umuntu kwegere ngo ubwo bugingo harabwakiriye. Ntukuri intoki kuri clavier papa. Muri byose amahoro yangabiye, anyungura ibyiringiro, umurava kumbabarira, sezerano ufitanye isunika hera ku birenge. Shima yanjye yanyegereje tegera Imana muri byose amahoro yangari nawe uririmbe anyungu ibyiringiro, umurava kumbabarira, sezerano dufite isunika hera wirengeje wabasha kubihamya
Imana yacu ibiganza. Haleluya, haleluya, ririmba ute turimba n'amagambo kandi uririmba Imana umugisha we ayibugingo we tuzamura ibiganza nukuri nabo Basai tuzamura ibiganza ai nukuri nabo zamuri indirimbo wawe nyine zayimana nukuri nabo gutanga haleluya nitumara twicara wanasifiwe aho twasengeye mu gitondo nababwiye ngo niba nguhura kwacu kungana gutya kutagira ico kugusigira cyaba ari igihombo giteye ubwoba wanasifiwe nugira ikintu witegura kibona mu izina rya Yesu ariko kandi niba waje kureba just kwenjoyinga bataha gutyo ariko nugira ikintu witeka Imana igeze kugira Aburahamu we beshe wabasha kubara umusenyi wo kunyanja ubibwire Aburahamu we beshe wabasha inyenyeri ubibwire kandi rero ni ku rubyaro rwawe ni ku rubyaro rwawe ruzangana Aburahamu we dore nije Uwiteka useze akandi kavuga ngo itegura uraheze yewe Sara we amarira shimana imvura y'umugisha Imana ibahereze umugisha mwinshi cyane